Rubangura ni imwe mu mazina azwi akanavugwa na benshi mu banyarwanda ndetse n'abanyamahanga batari bake kubera impamvu zitandukanye zirimo ibikorwa yiswe Rubangura yasize ku isi mbere yuko yitaba Imana. Nyamara si bose bamuzi bakamenya n'amateka ye cyangwa ibigwi bye. Uyu munsi inyubako yazwi nko kwa Rubangura ni imwe mu nyubako zimaze igihe ariko zigezweho muri Kigali, cyane ko yatangiye kubakwa mu 1987. Nongeye kugusuze tugiye kubana muri iki kiganiro. Amazina yanjye nitwa Rwamucyo Gamariel, nkamfatije na Thierry Cedric kugira ngo amajwi n'amashusho bagere bitunganye. Ariko nkomeza kugusaba inkunga itagwe yo gukanda ku kabox gato k'umutuku kanditseho subscribe, ukaduha like, comment ndetse na share mu group ya WhatsApp atandukanye. Rubangura, amazina ye bwite yitwa Rubangura Vedaste, akaba mwene Rukatitabire Augustin na Kabanyana Angeline. Yavukiye Kavumu mu karere ka Nyanza tariki ya 3 Mata 1942. Akavuka ari umwana wa kabiri mu bana bane, babiri bakaba baritabye Imana mbere ye. Aha harimo mushiki we mukuru w'imfura witwa Ephrasie, upfa ari mu mashuri abanza, ndetse na bucura bwa Batanaziya Kankindi yishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Akagira na mushiki wa Anastasia Mukaruziga, uyu akaba akiriho. Kuva habere imfubyi ku myaka 12 yonyine, kandi ariwe rusigari mukuru mu bana b'iwabo bavukanaga uko ari bane, kuko amwanjirije kuvuka ari Ephrasie Kamagaje aritabye Imana akiri muto. Byamugizeho ingaruka ikomeye cyane ku buryo byabaye ngombwa ko areka ishuri akagana imyuga. Rubangura yize gukanika imodoka no kuzitwara, abyigishwa n'Abarabu, aho yaje kuva ashyikijwe imyaka yo kugira uruhushya rwo gutwara, akajya gukora mu ikaragiro rya Nyabisindi, Ratorier de Nyabisindi, aho yatangiye gukora nk'umushoferi. Igihe yakoraga akazi k'ubushoferi, yabigiriyemo umugisha ukomeye cyane kuko yaje kugirwa umuyobozi w'abashoferi, uwo bakunze kwita Sharwa. Ariko nyuma y'igihe gito yaje guhura n'umugere cyitwa Gazurus, wacururizaga i Nyanza ari nawe wari nyir'iduka rya Atene ry'i Kigali, akaba inshuti ya Rukatitabire nawe wari umucuruzi. Amusaba kuva kuri ako kazi amujyana kumwigisha gucuruza. Mu mwaka wa 1967, Rubangura yaje kugura imodoka ya mbere yatunze yo mu bwoko bwa Benz 413, ayigura na Zorus. Amaze kubona iyo modoka ya mbere yamufashije muri byinshi, kuko arajya yifashisha ikamuzamura mu bucuruzi bwe. Nk'iyo habagaho ikibazo cy'ibiribwa muri iyo myaka, wasangaga nawe afite imodoka ntoya za Toyota Stout kandi akeneye gutwarwa ibiribwa byinshi icyarimwe. Rubangura we rero yakoresheje iyo modoka nini yari afite akajya akora ubwikorezi bw'ibiribwa mu bice bitandukanye by'u Rwanda ndetse n'ibihugu bituranye n'u Rwanda. Ubu bucuruzi bw'ibiribwa bwaje kwaguka butera imbere ku buryo yaguze n'imodoka ya kabiri, none imwe ayiha umushoferi indi akayitwarira. Rubangura yaje kugura indi modoka ya gatatu yo mu bwoko bwa Benz 1924. Ubwo amaze kugira imodoka eshatu, yahise zose aziha abashoferi, ubundi yinjira mu bikorwa by'ubucuruzi nyirizina. Yinjiye mu bucuruzi yatangiye kujya azana ibikoresho by'ubwubatsi abikuye mu mahanga, aho muri 70 aribwo yatangiye kujya azana isima yitwaga Chiringa yakuraga mu gihugu cya Zambia. Ariko atangira kubona ko ibikoresho by'ubwubatsi abanyarwanda yabonaga ku giciro gihanitse. Maze mu 1979 mu gihe cya reforme scolaire cyangwa impinduka mu mashuri, ubwo leta yubakaga amashuri menshi hirya no hino mu gihugu, nibwo yavuye mu bucuruzi bwa General Trading maze ajya mu bikoresho by'ubwubatsi bizwi nka building materials, ari byo sima, ferabeto, amabati n'ibindi bitandukanye, kubera ko byari bikenewe cyane muri icyo gihe. Mu 1983 nibwo yagize igitekerezo cyo gukora uruganda rw'ibikoresho by'ubwubatsi, hanyuma ku nguzanyo ya BCR na BRD aza kubaka Aprotour, mu magambo arambuye bivuze Usine de Profil Tetibe y'u Rwanda. Aza kurwagura nyuma ya Jenoside, rukora amabati, imisumari, amatiyo ya PVC ndetse aza no gutangiza uruganda rw'imipfariso ari rwo Aproform. Ubucuruzi bwa Aprotour nibwo bwavuyemo amazu menshi ya Rubangura Vedaste yubatse mu mujyi wa Kigali.
uhereye kuri Rubangura House yatangiye kubakwa mu 1987 bikarangira mu 1989 ariko ikaba yaratangiye gukorerwamo mu 1988 kuko muri ibyo bihe gukorera mu nzu iteruzura byabagaho ikagenda yuzuzwa nyuma ndetse hari n'andi mazu menshi yagiye agura mu byamo nari Kigali Nyanza ndetse no ku Gisenyi dore amwe mu mabanga Rubangura yakoresheje mu gutera imbere no kwamamara mu bucuruzi bwe mu bihe bye by'ubucuruzi niwe watangiye gucuruza amavuta yakura i Burundi kandi akaba ari nawe wagemuraga amavuta y'amamesa yakoreshwaga henshi nko mu mashuri gereza n'ibigo bya gisirikare uretse gucuruza amavuta yo kurya ikindi kintu yamenyekanyeho cyane ni ukumenya icyabuze ku isoko akagishakisha kandi ku bwinshi ku buryo kizajya gihora akakizanira abanyarwanda yabashaga no kureba icyo abandi bari guhenda wakareba uburyo yakemura ikibazo cyo guherwa mu bihe bye byo gucuruza ntigeze agirana ubufatanye bw'ibikorwa inyubako cyangwa n'ubucuruzi keretse nyuma ya Jenoside nibwo yashoye amafaranga yo mu masosiyete atandukanye arimo Cogear Microfinance Inkingi Migi ndetse na Rigi abakoranye nawe bya hafi bavuga ko yari umuntu ugira impuhwe nyinshi kandi agafasha abantu benshi cyane ndetse akaba umuntu uzi guca bugufi ku buryo yamuhagarika agata kuza agahagarara akabanza akakumva cyane ko nk'ibintu byose yaguraga mu cyamo narabibwirwaga bitunguranye n'abantu atarasanzwe azi mushiki w'umukurikira avuga ko Rubangura ari umugabo ukunda gukora kandi abikomeye ku babyeyi be akagira impuhwe cyane ku buryo abantu bari baramwise kimaranzara akomeza avuga ko uyu yari umugabo ugira igikundiro akagira urukundo ndetse akamenya no kubana avuga ko yafashije umuryango we ku buryo buhagije ndetse n'abantu basanzwe bo mu ngeri zose ko ngiyo yakoraga umufuka umusabye icyo azamuraga atagisubizagayo umuhungu we w'imfura Denis Rubangura akaba n'umukuru w'umuryango avuga ko yibukira se ku buryo yari umugabo w'umunyamurava kandi akunda abantu ku buryo yigeze kwishyurira miliyoni 26 umuntu atazi wari ubereyemo ideni banki uyu Rubangura akaba yaritabye Imana ku ya gatandatu Gicurasi muri 2007 atabaruka isaa 11 za mu gitondo mu bitaro by'i Johannesburg ho muri South Africa atabaruka asize abana 10 aribo Denis Rubangura Alphonsine Rubangura Yvette Rubangura Yves Rubangura Augustine Rubangura René Rubangura Claudine Rubangura Claudette Rubangura na Charlene Rubangura aba ndetse bakaba yari n'impanga Uwase Ange Kelly Rubangura akaba ari nawe bucura bwe ntitwakwibagirwa kandi kugushimira wakurikiye iki kiganiro kugeza ku musozo tugusaba gusura icano yacu kenshi gashoboka ukaduha ibitekerezo by'inyunganizi ndetse n'icyo twazakora mu biganiro by'ubutaha murakoze mukomeze kugira ibihe byiza